Papa Vanessa ubwe yavuze ko abana yabamutwaye nko nkubibye. Ariko hari harimo strategy ya mama Vanessa yo kugira ngo abone uko yitwaza abana. Icyo kimenye nkubwire nibasubirana nzaguhitura. Ntuzari mu ryite ituro kuko ngiyewe sindi umushumba ryituro. Na mbo ntacyo bise ngite ngukira. Oya ari kuri umuhanuzi kandi abahanuzi bemere guhabwa ituro. Okay. Ngaho rimere yo kuko itangiye by'ibyambere. No, oya ngiyewe niba nibana kuri kamera nge nzagaruka ngwereza ituro. Kibi. Nuko Imana igufata mama Vanessa ikamutandukanya n'uwo mugabo bari bari kumwe umwapfuye cyangwa se undapfuye. Ariko Imana ishimwe ko yaba mama Vanessa ntabigendemo ngapfe. Ndetse n'uwo mugabo nawe ntabigendemo kuko yari yitambitse mu mugambi w'Imana. Niyo mpamvu rero buteye ubwa mama Vanessa uyu munsi burimo buravugisha abantu bose. Urumva? Yaba papa Vanessa akuvuga ati buramukace buramungaruriye. Impimuro TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Reka nugire mbasuzero mbaye kaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye. Reka nizere ko mumeze neza cyane. Niba ari mu gitondo nizere ko umunsi wese kukubera mwiza. Niba ari nimugoroba kandi nizere ko uribuze kugira ijoro ryiza. Ni Impimuro TV ni gihe cyo guhembuka kandi ugahembura abandi. Uyu munsi n'ubundi ndi kumwe na Kiranuka TV. Reka nkubwire ngo nyarukira kuri YouTube yawe wandike mu Kiranuka TV kore like kore subscribe kandi ukabyare gukanda kuri subscribe nta kintu bibuze gutwara. Ukore share ku biganiro bitambuka by'ijambo ry'Imana kuri Ezechiel ajyaze akatubwira ngo nzanga kuganira ku mpembura ko yongeze kuri Kiranuka niyo ntambutse ubutumwa niyo ntambutse ijambo. Nyarukiraho niba ukunda ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi biganiro njya mbona yasuye abantu mu misozi yasuye abantu mu masengesho. Nyarukiraho kandi haba hari ibiganiro byiza cyane. Ezechiel amakuru cyumeze mutse. Makuru ni meza ku ruhande rwacu ariko tumaze iminsi tubuza umuntu muri famiye nanone. Ya nanabonye wa post nzi ejo bundi. Ya ni ukuvuga ngo muri uku kwezi tumaze kuburamo abantu babiri. Pole sana kabisa. Ariko Uwiteka ni uri ku ngoma ni ubizi kurusha uko twebwe tubizi. Uwatabarutse yari umukecuru wari umaze kugera mu myaka ashesha akangu ariko yari afite umumaro abantu natwe yatugiriye umumaro. Yaratwigishije yadufataga neza yaduhaga amata mbese ni byinshi natwe tumwibukiraho. Ariko Imana yaramuhamagaye yamukunze kubarusha cyane. Yamukomeze kwihangana. Urumva ko mu minsi yashize twari twakoze ikiganiro umubwira ko urwaye ndetse na madamu arwaye urumva rero kongera guhita mugira n'ibyago n'ubundi mugapfusha abantu babiri mu kwezi kumwe nabwo ni ikindi kibazo kinini cyongeye kukira. Ni ukuvuga ngo Imana yo ibifite ukuntu ya planinze gahunda zayo z'ibintu byose. Nakoze impanuka mva bo mpanuka ndarwara nkimara gusa nk'uworoherwa madamu nawe barafashwe baranyiba ibyo byose birakubitana n'urupfu rwa muri famiye byose. Ariko Uwiteka ni igitangaza. Nta kijya kuba kitari mu biganza byiwe buriya. Kibi cyiza yobo yaravuze ngo mu biganza by'Imana ntabwo havamo ibyiza gusa. Ngibibi nibiza tunanirwe kubyakira. Nabyo buhoro buhoro tugerageza kubyakira. Ibyishimo bya kamera byagiye bikubitana n'ibintu byakagombye gusenya umutima. Byinshi pe. Ariko ndashima Imana ndaho madamu nawe yarorohewe. Imana ishimwe. No muri famiye twaragiye tugarukana amahoro. Uko biri kose najejo. Urumva rero ko ndashima Imana. Imana ishimwe cyane. Kandi yabanye natwe dushinga tumuherekeza neza. Ndumva ni ikiganiro ndibuze kugisohora kuri Kiranuka TV nako uburyo umuhango wose wagenze. Wenda n'abantu baraza kuza kubikurikira. Ni umukecuru wari ukunzwe cyane cyane kuko yashyinguwe na hafi nk'umurenge wose cyangwa akarere. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ariko mbere y'uko twinjira mu kiganiro cyacu reka ngo usabe ubanza dusengere Imana. Nta kibazo reka dusenge mu izina rya Yesu kandi Uwiteka aduhane umugisha twese. Data wa twese uri mu ijuru giti kiganza marumba isambi itarumba bwugamo bw'umugaru bwirukiro bwacu buhungiro duhungiramo izuba n'imbeho amakuba n'ibyago byacu tukaruhuka izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushime yuko aho abana b'abantu batari wowe urahaba aho idini ritari urahaba Uwiteka aho badukomerekeje utagize uruhare rwo kudukomeretsa wowe uraza ukatwomora. Turagushimiye izina ryawe nirihabwe icyubahiro.
cyubahiro muri aka kanya rero tugarutse ku Mpemburo TV ndetse na Kiranuka TV turasenze kugira ngo imbaraga z'umwuka wera ubutware bw'Imana ishobora byose abari bwo buyobora iki kigano kandi icyo wagambire n'icyo washatse gisoke mu kanwa kacu kugira ngo kibere inyigisho ubwoko bwawe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo tubisabye twizeye amen amen ya ngayo ngukurero Ezechiel umeze uti ndaho umurimo w'Imana biragenda haba mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri ngiye ndumva mpagaze bwuma meze neza meze bye reka nkubaze wenda niki kintu kiri kugutangaza muri iminsi muri social media icyantangaje kandi nanone nticyantangaje usiko Imana yari ibizi no buryo mama Vanessa yagarutse gusaba umugabo imbabazi mama Vanessa yagarutse gusaba umugabo imbabazi ya tangiro ry'uruhara burana amasoso nicyo kintu cyane yazimuze musabaza uko biri kose buriya iyo umuntu avuye mu kindi gihugu yari yarashatsemo akagaruka mu gihugu cyakavukire babigaragaza kaje guca bugufi wasanga ataraje guca bugufi we na yaraje kwisuriza abana kongera kisubira akandi kantu ka kabiri tukiraho nuko papa Vanessa yiteguye gutanga imbabazi cyigisho kiza cyane papa Vanessa yiteguye gutanga imbabazi itekereza papa Vanessa umugore yatanya abana akamutana umwana w'uruhinja w'amezi arindwi akagenda akajya gushaka undi mugabo akanasezerana na ariko uribuka ko mama Vanessa atari yarasezeranye na papa Vanessa kuba ntabyibuka no kuba nabyibuka byose ntacyo bivuze kuko isezerano ry'imbere y'abantu niribera imbere y'Imana biba ari ibintu bibiri bitandukanye burya no kuvuga ngo ubundi umukobwa n'umusore isezerano ry'abo rya mbere si impeta ni cyagiye bemeranwa ngo nkwemereye ko tuzabana tukabyarana ahubwo nakobwa iryo ni ryo sezerano Imana ishingiraho kugira ngo nandi yose asohozwe ya burya ni ryo rikomeye kurusha ibindi byose kuko papa wawe na mama we bashobora kukubwira ngo uzarongora uriye ariko mutarigeze mwebwe mutarigeze mugirana isezerano ryanyu hagati yanyu ngo Imana iba ari ryishinga hakadomo bikaba impfabusa ariko ririye riragukurikirana mpaka no mu mwobo rigukurayo kugira ngo risohoze iki Imana yavuze ku buzima bwanyu ya iyi nkuru yagusanze hehe wayumvishe gute kumva mama Vanessa ya ese abantu benshi bamwe bagenda bavuga ko yavuye ni Mozambique hari yarari ndumva ari Mozambique bavuga ko yavuye yo atandukanye n'umugabo bari bashakanye ubundi akagaruka no mu Rwanda iyi nkuru wayumvishe gute yagusanze kugutandukana n'umugabo bashakanye ubundi ngiye ndumva nabiserebura waserebura yes ariko menye ko umuvunesa nibwo bwa mbere yarasezeranye urumva kugira ngo atanuke n'umugabo asezeranye ni igikomere gikomeye ariko uribuka ko mu kiganiro twigeze gukora icyo gihe navugaga kuri Lorie mvuga kuri mama Charlene mvuga no kuri mama Vanessa ndabyibuka uribuka ko mama Vanessa navuze ngo nshingiye ku mbuto y'ijambo ry'Imana yabibye mu bantu ntago biriya bintu bizamugwa amahoro uribuka ko navuze ngo rurarugo nduhaye iminsi ya iminsi waruhaye yarangiye yarangiye nyine rega burya guhanura vitari ntabwo ari ugutitira guhanura ni ukuvuga icyo umwuka wera kubwira bibiliya yaravuze ngo nukuri bishimwa mu bigawa byange bikunda uzaba nk'akanwa kanjye rero ntabwo Imana yafata imbuto mama Vanessa yabibye ngo ikomeze ibe mu kigunda atagarutse kuza kuyibagara ubuse bizorohera mama Vanessa kongera guhagarara akabwiriza hanyuma y'ibi bintu oya mbwira uri umuvuga butumwe umukozi w'Imana n'abantu badukwikiye ndabatubwire ubu bizamworohera kumworohera se imbere y'Imana ni iki kitakoroha imbere y'abantu bizagorana ariko imbere y'Imana biroroshye kuko n'ubu ngubu kubagarutse byonyine biri kuvuga ubutumwa no kugaruka biri kuvuga ubutumwa byonyine biri kuvuga ubutumwa rekada none nese bibira ntivuga ngo nzahagara ku bitugu by'abapfapfa ariko se uri gusoma comment ubundi ziri gutambuka ku biganiro ibya comment sinakwirwa mbirebe icyo ndeba ni cy'umwuka wera avuga aciye muri nge yes ntabwo ibyo abantu nyo byitaho kuko ngiye ntabwo ndi buriya ikintu cyose naje ngaragaza kuri media igiye kigeze kikagira ingaruka nziza mbishimira imana ikibi nuko imana iri gufata mama Vanessa
ikamutandukanya n'uwo mugabo bari bari kumwe umwe apfuye cyangwa se undapfuye ariko Imana ishimwe ko yaba mama Vanessa ntabigendemo ngapfe ndetse n'uwo mugabo nawe ntabigendemo kuko yari yitambitse mu mugambi w'Imana rero Imana ishimwe yuko isenye ibyo biyubakiye idasenye ibyo yubatse ya hagataho ngaho niki kintu washimira mama Vanessa wenda kuba ari mu Rwanda muri aka kanya icyo mushimira agize ubutware kuko yikubisa gashye agize ubutware se buwe kandi urugo yubatse rusenyutse agarutse kwivuko oya kugaruka kwivuko ariko wibuke ko bibiliya iravuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse aho ngaho ivuga ku bantu bakoze ikintu gishyigikiwe n'Imana none se bira ntibyabishyigikiwe n'Imana president ntiyabishije umugisha yari bishyigikiwe n'abantu ariko nabo byashyigikiwe n'Imana nabwo bibaho ibintu byashyigikiwe n'Imana ntibisenyuka ibyubatswe n'abantu igihe kiragira bigasenyuka ariko hari cyo bigeze usanga Imana yubatse kuva isi yakaremwa yigeze isenya bivuze ngo urwa rugo ntago rwubatswe n'Imana ntabwo ari cyo cyarwubatse mama Vanessa ntago yazinga utwe ngagaruka ikigali uti ntago yazinga utwe ngagaruka ikigali rushatse kuvuga ko buriya buke twabonye bwa BBB yari yaberewe mama Vanessa iki kintu kibuke ibyo byo kuberwa guhabwa decoration ni nkuko urabona ari amatente urabona ukuntu adekuye ndikubibona urabona atari meza ariko mukanya bayubatse nibo bari buze kuyasenya bivuze ngo yaba ari Imana yayashyize kuri decoration nta kintu byari bitwaye nta nubwo byari gusenyuka none se ngende ikintu ndi kwibaza buriya si Imana yubakiye mu Vanessa ruriya rugo kugira ngo imuhoze amarira hanyuma se akaba ariyo yarangiza ikaba iri kumuririsha aya ari kurira uyu munsi umusa ari kurira none se yagiye kwiba abana kwiba abana ukurikire kuri papa bitangaza papa Vanessa ubwe yavuze ko abana yabamutwaye nkubibye ariko hari harimo strategy ya mama Vanessa yo kugira ngo abone uko yitwaza abana abone uko ababarirwa yes ndagira ngo uwo muhumurize papa Vanessa yatangaje ko yiteguye kumubabarira umugabo ukunda umugore wiwe cyane ariko bivuga ko nanone ntibibaye gukarukana papa Vanessa yatangaje mu kiganiro yari yakoze ubwashize aravuga ngo ari kwitegura gushaka undi mugabo undi mugore yaza kumushaka mama Vanessa yari kubwahagirana buriyo yaza kwisanga yamushatse yari kwisanga bwahagiranye ariko Imana ishimwe yuko imurindi yisezerano nawe azajye kuyitura ituro mama Vanessa muciye ituro muciye ituro azajye gutura Imana ituro none se ubundi amakuru numva ya divorce hagati ya papa Vanessa na mama Vanessa ayo makuru rayaze ayo yo ntayo nzi ariko divorce y'ururimi rw'abantu itandukanye na divorce y'Imana kuko imbere y'Imana ntihajya haba divorce ntayibaho kereka urupfu niyi urupfu ni rwo rudivorce muri gahunda y'Imana yes niyo mpamvu njyewe nkamanika na madamu wanjye naravuze ngo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse ubwo ubundi nk'ubu Yesu ahise agaruka yahita ngiye na mugeni adutandukanye mugeni akajya ukwe nanjye nkajya ukwanjye ubwo niba mu ijuru tuzagira umugisha wenda wo kuzongera umuntu akaba umusore akaba umukobwa akaba vierge umusore akaba imanzi ubwi wenda Imana izadushakira abandi mu ijuru ntago tubize mu ijuru se azaba mukurongora ibyo simbizi nyine ese ubwo urumva izaba idutandukanyirije iki niba bitazabaye ntago bibaho Yesu yarageze hari ikintu nyine ndi kwibaza hano mu isi urupfu ruzadutandukanya na madamu wanjye kandi Bibiliya yerekana yuko umunsi Adamu yabonye Eva yaravuze ngo akanakara ko mu mara yanjye akanaka gufuka ko mu mara gufuka yanjye rero nibazaga navugaga nti ko byanga byakunda mu ijuru twari dufite okazio yo kuzabana n'akabavukacu kuko niba ari urubavu rwavuye muri njye nkaba naragize amahirwe nkarubona mbese bizongera irucomokora irushyira hari ahasigare kiranga rero byavuze ko no mu ijuru hazaba kubyara abantu bakabyara shareka kakavuyo kari kwisi nubundi kagira mu ijuru bibaye mu ijuru hazajya hakomeza haguke uko umwana azajya avuka azajya yivuka na divorce zaba mu ijuru kandi mu ijuru ntago bizabaye abona ari nayo mpamva ari yo mpamva Imana yashyizeho isi kugira ngo tube ku isi ikure hakavuyo ya kuko habaye divorce mu ijuru abantu bajya bayitera kudi tukavamo mama Vanessa
ariko ubundi ino nkuru nyine wavuze ngo waraserebye kuba yaratandukanye n'uri ya muntu. Yes. Kose waserebuye iki koko? Impamvu ya mbere nari nkwiriye guserebura nuko hari ibintu naje ndatangaza hano ku mbuga nkoranyambaga kuri. None iyo wahanuye ibintu bibi ushimishwa nuko byasohoye? Ibyiza n'ibibi iyo bisohoye biranshimisha. Naguri wa manuzi hanuri bibi akabizanyira ngo bisore vuba. Oya ntabwo ndiwe yaba ari ukomeze biba byarasohoye mu mezi yashize. Ariko bisohoye umunsi. Ariko yo niba wakoreye Imana neza. Kukura bizi ko icyo gihe banteye amabuye. Bamwe baneye amabundi iyo nje nkatambutse ubuhanuzi benshi bantera amabuye. Rero ni byiza yuko bwa buhanuzi nge natambukije mbonye busohoye Imana ibuherekeje bugasohora. Mba ngomba guserebura. Yabo nari mfite idini Imana yanyeretse rifite umwuka wera nkuko muri ADPR twirirwa turirimba ngo dufite umwuka wera twareba urukundo rwaho tukarubura nakazagiye gutanga ituro ryo kubuhanuzi bwasohoye. Ubuhanuzi bwasohoye. Sa nawo ubuhanuzi bwa bwasohoye rwose nawo uzisubireho. Nse nitware turi kumwe. Kuba mu Vanessa atandukanye n'uri mugabo yagarutse ubuhanuzi bwa bwarasohoye. Kasohoye uwa waserebura. None. None sibwo nibagarutse kandi wena ntibazongere gusubirana na papa Vanessa bizagenda bite? Uko biri kose Imana irabimushyize mu ishuri. Kuko ubundi reka nkubwire Vitali ikintu cy'ambere cy'ingenzi ugomba kumenya. Ni wifata ukirukanka kagikanani. Usimbutse ubutayo. Uzamenye Kanani kuzayisanga mu butayo. Ubutayo ahubwo Imana ikereye ubutayo Kanani. Yes. Kandi ubwo butayo bw'Ikanani Imana yakreyeyo. Byange bikunde nta muntu ububona yuko uri mu butayo. Niyo mpamvu rero ubutayo bwa mama Vanessa uyu munsi burimo buravugisha abantu bose. Urumva? Yaba papa Vanessa akuvuga ati buramukace buramungaruriye. Ubundi papa Vanessa nange dushatse twaserebura kuko ubutayo bw'Ikanani bumugaruye. Mwaserebura? Yes. Akabura guserebura abana kubera ko bongeye kubona mama wabo. Abana rega bura barabyakiriye. Ndetse bura agiye kubabwira yuko ari urukundo yari abafitiye cyangwa agiye kubeshya ngo ni urukundo rw'abana rumugaruye. Utese. Wasanga nyamara ibyo. Hanyuma urwo rukundo se ruguha uburenganzira bwo kubanza ugasiga umugabo n'abana warangiza nyuma yaho ukazagaruka ubwo ubundi urwo rukundo ruzima rukongera rukaka n'urukundo nyabake. Yaba yese ari uwakajwiga Imana yamuteye. Imana yamuteye? Yamuteye kajwiga. Uwakajwiga? Cyane. Uwakajwiga ubumeze gute? Ahubwo iyo adatega yihuse no gupfa yari gupfa. Mama Vanessa se? Ese nta gupfa ni igitangaza kuri we. Nuse yicwa n'iki? Kwanga kumvira Imana. Ko yarasezeranye asezerana imbere y'Imana. Amuhesha umugisha. Yasezeranye imbere y'idini mwana. Nge ntukansesereza umbwira ngo imbere y'Imana. Ibintu byase bihagazemo Imana ntibisenyuka. Nta n'agatotsi kabizamo. Nuno bira bintu kuba byarasenyutse ntago ari Imana yari ibirimo. Ntiziza kuba ibirimo Imana wari bwa ubu ngubu wubatse inzu yawe. Bakagutegeka ngo yisenye. Wayisenya wishimye. Hari umuntu wari bwabone wiyubakiye inzu ukabona arayisenye. Ndetse ngiye kuyivugurura. Kuvugura no gusenya biratandukanye. Urumva harimo kuvugurura. Uzarebe iyo inahirimye byonyine. Ukuntu bikubabaza. Papa Vanessa ari kwemera kubabarira mama Vanessa. Ni umukirisitu. Ari kubyemera. Ni umukirisitu. Ese mama Vanessa ari kwemera kujya kubusaba imbabazi? Atanazisabye ahubwo. Yaba ari ikigandi imbere y'Imana kuko niba ugandiye Imana rimwe ukayigandira kabiri ubwa gatatu yaguhitana. None se niba yaragiye agafata abana akabatwara nk'ubibye kuko papa Vanessa avuga ubwo ngo bwafite gahunda yo gusaba imbabazi. Kubwiye ko ari strategy yo kugira ngo abone ko yitwaza abana bamusabira imbabazi. Abana babasabira imbabazi ubu nabyo wasanga ntari kubivuga ku bwanjye ari umwuka wari uri kubivuga nk'uko cyagiye nari ndi kubivuga. Yes. Muri make kugira ngo mama Vanessa asabe imbabazi zihabwe bizakomoka ku bana. Ukabanza kwerekana urukundo akunze abana. Abana nabo bakamutangira ubuhamya ko ari umubyeyi ugize gute wahindutse koko. Ariko se nyine wogereranije ko yari yabataye mu minsi ya mbere uyu munsi akaba agarutse usanga aho ngaho yari yabataye abakunda cyangwa ariko ari kubura uko agira nyina akunze abana nk'uko abantu babivugaga n'ubundi akomeza kubitaho hano aho bari. Akabitaho hari nanga. Uriya ni umutima w'ubunyamaswa. Kandi yarabitagaho. Nkeze kwita ku muntu mutari kumwe.
bivuze ko umukunda ubundi se uba wamutaye umukunze ubwo se kuba uri umubyeyi ugasigara wita ku bantu umeze nka mukase kandi ari wo babyara urwo ni urukundo ariko hari igihe uburu kugira ukavuga ati ngo uko mbuze uko ngira reka mfatemo uyu mwanzuro mfate iki cyemezo ngende gutya ariko wenda abana banjye nibyariye nzajya mbitaho mboherereze ngire guta mbakunde n'ubundi nkomeze imbere ku rukundo ntibishoboka sindi wakita ku bana bamwe tari kumwe hafi none se abana barabiwe wenyine bari babafatanije none se neze kare kose ubundi akibana na papa Vanessa niwe wabitagaho cyangwa bitabwagaho n'umugabo urugo ruhahirwa nande neze tuvuge ko yari yasuhutse yari yagiye guhahira abana rero akaba azanya mahaho noneho nabyo birashoboka haleluya rero kantu bari byo duselebura nta kibazo mane shimwe ko yari yagiye guhahira abana uyu munsi akaba garutse azanye impamba hanyuma ugahahira abana wibanira n'undi mugabo utari se ariko imana igira inzira nyinshi cyakora uriya mama Vanessa reka nkubwize ukuri nshingiye ku kuntu twe twarabwirijanyije ubutumwa nkashingira ijambo ry'Imana ryamubagamo azashimira Imana afite umugabo mwiza papa Vanessa umwana mwiza cyane ni imfura y'i Rwanda uramuzi niwe kanyarwanda bavuze ko ni imfura y'i Rwanda afite indangagaciro y'ubunyarwanda umutima wo kubabarira none kubabarira umugore urumva wakwambitse ikanzu y'igisebo muri rubanda ukaba ati yewe ndi shua kumuhimba bazagaruke afite mama Vanessa afite amahirwe yo kongera kwiryamira mu matuza ya papa Vanessa none se buri aha ari mama Vanessa na papa Vanessa ndi wasebeje undi mama Vanessa yasebeje umugabo gute hake igisebo cy'umugabo ntikigeze kimufata onda ari ushaka gusebya umuntu ukamwereka ko ari umuntu udafite icyo avuze mu maso yawe ariko ikigaragaza ko igisebo kitamufashe nuko yagarutse n'ubundi atamba agaruka kwandi kwa papa Vanessa kuwo yitirirwa izina kuwo bahurijeho izina umwe ni mama Vanessa undi ni papa Vanessa ariko ntabwo bari kumwe nta nubwo yasubiye mu rugo nabyo biraje mu minsi mikeyo tangiro ry'uruhara n'amasoso icyo kimenye nkubwire nibasubirana nzaguhitura ntuzari muryita ituro kuko njyewe sindi umushumba urya mbo ntacyo se ngite ngukira oya ariko uri umuhanuzi kandi abahanuzi bemere guhabwa ituro ngaho rimere yo kuko itangiye ibyambere kamera njye nzagaruka nguhereza ituro kandi ikimenyetso cyatangiye kandi n'umugabo yemera gutanga ikimenyetso nyereka ibintu byabaye ariko abantu mwagiye mwemera igihura n'ibintu bita oya njyewe nyereka ko bari kumwe sibyo ubugiye kumbe kumerera nka namani ujya erise yabwiye ati genda wiyuhagire kabwa ati ariko sha ubundi muri wowe bitega amaso umugabo we ari shua zo gutanga imbabazi oya nazi kandi mama Vanessa si umubyeyi mubi ikindi imyaka afite imwemera kuba ari kumwe n'umugabo kandi gusubira ku mugabo si igitangaza iyamugaruye yonyine abyanga byemere umugozi yamushumitse umutegere iyihuse ikamugarurira Kigali uwo nguwo ni nawe igiye kumushubika haryo umugabo abahe abahe hajya ni Musanze muri za Musanze nubundi ramu noneho biro ubu ngubu byoroheye Imana noneho kumuzirika igahita imushita imunaga Musanze ibyo ngibyo bindi nzaza kuri kamera sawa nzaza kuri kamera ya baba zero karingu munana uzashyireho sindahanga ya papa none se ubundi reka nkubaze wenda hano hano ubona ikintu gishobora kuba cyatumye mama Vanessa aza mu Rwanda ni ukugira ngo Imana niki kintu Imana igambiriye nyirize nawe nkaho uri kubireba Imana iragira ngo ibanze yerekane imbaraga zayo ababyeyi bananiye abagabo ngo ibanze ibereke ko ari ishobora bingahe byose uravuze ngo abagabo abagore bananiye abagabo none se mama Vanessa nane papa Vanessa nese yagiye kumusigara ukamukunze wasanga kanongere ngasubira yagiye kumuhahira wasanga yarabonetse kuko yarananiwe nyine yumvaga wenda arembejwe ari kugira ngo aruhuke nabyo birashoboka ese guki mwiyumvishamo kuko mama Vanessa kuba yaragiye ariwe wari uri mu makosa rigiye tureba ku wagiye ntabwo tureba ku wasiga mutakumva ko wagiye ahunze
hanyuma gahunga se ajya gukora ubukwe n'undi mugabo nyina gahunga akajya kuruhuka akajya gutuza ariko iryo kambi riri ku wundi tuzi ko impunzi yihunze ihungira mu ikambi none tuvuga ko ari rugo rya ikambi yari yahungiye arahungutse kanisekere ariko birashoboka nta buhunzi urumva birani ikimenyetso kigaragaza yo uko mama Vanessa yari ameze mu rugo bibiri yivuze ngo iki iravuze ngo mbwira uwo mugendana nanjye nkubwire uriwe goje ugendana na mama Vanessa ninde yagaragaye se ninde se bundi hari ibintu bitamacinga umugabo yashatse ndahamya ntashidikanya ko nawe yari afite urundi rugo sibyo ntago mbizi ibyo byo ibyo birashoboka ko nanjye ndabishidikanyije mama Vanessa nawe yari ataye urundi umunyarwanda yarabyitegereje avuga ngo nta bihanga bibiri mu nkonimo iyo bigiyemo bigenda bideze birarwana ko bawe n'ubuna n'ibihanga ibaze ibihanga bibiri byibura utagerageje ngo ufate igihanga kimwe gishyiremo ahandi ubundi ushyiremo n'amaroti ntago byamacinga ndakurahiye ntago byajyamo niyo mpamvu rero byange bikunde Imana ishima uburya nibwahunze noneho nibwahunze uko yisanze uwo yasa uwo yibwiraga ko ari mwiza amusanze mu bubye none niba ari mwiza kucyo atagumanye nawe nyamara wasangaje gusura abana mpani ushimwe kaje kubasuje none suje gusura abana arabashimuta aje no kwitegura kubyara akazasubirayo uje gusura abana arabashimuta nese arabashimuse cyangwa basangi uwaba akabaha ni haho akababwa ati bana banjye rero wazamunganirije yo kabyara kugira ngo ntari kukumva mama Vani icya mbere cy'ingenzi ndagushimiye icya kabiri subira Musanze kukikuzanye n'udasubirayo urumva ikuzanye uyubahe ndese ubundi asubira Musanze ari hari Kigali ko nawe ufite amakuru none se ubundi nge ndagira ngo baze ikibazo cy'amatsiko urambwiye ngo ari city katikati town ubundi arasubira Musanze ntise ugira ngo ubutayu bwa Musanze muri Mozambique niba ari Mozambique niba ari Zambia ugira ngo hani Kigali niho bwamworohera kandi ubutaho bw'ikigali bwo burarenze gute se nize ku ubutaho bw'ikigali twakabukijwe n'idini ariko ari kumwe n'abana ubutaho bw'ikigali twakabukijwe n'idini ari kwita ku bana neza abana arabita arabitaho mu icumbi none se wenda Ezechiel tukira hangaha wenda ushingiye kuri iki kibazo cya mama Vanessa ukuntu wenda mu minsi yashize nyine umwaka washize abantu iratrendinze cyane abantu bamuvuga muri social media abantu bavuga ibyo akoze ariko ntekereza ko abantu barebaga ibyo akoze ariko batazi impamvu imuteye kubikora ariko wenda reka twe tuhasimbuka aho ngaho ntituze kubitindaho cyane kuko abantu barabivuze ahubwo nibaze ngo kuri ibi ngibi bibaye kuba wenda nkuko bivugwa atandukanye n'umugabo we bashakanye ejo bundi akabagarutse mu Rwanda niki kintu cyangwa se niriye somo bigomba byahereza n'abandi badamu cyangwa se n'abandi bavuga ubutumwa n'abandi bakoze imana bose ingo zubatse muri rusange nuko ikingenzi icyo wirukase ushaka kikugusha ruhabo kikugusha ruhabo bishatse kuvuga bajya bavuga ngo agatinda kazazana amenyo ya ruguru. Ukavuga ngo kandi icyo umugabo akababaje umugabo kamurenza impinga karenguka. Uvuga ngo mama Vanessa birashoboka ko yashatse uriya mugabo avuga ngo noneho nanjye hari irindi iterambere hari ubundi buzima nifuza kuba najyamo uyu mugabo araza kubumpesha. Ariko kira ni ikimenyetso kigaragaza yuko ya mitekerereze yose yibwiraga yasanze itandukanye nuko yagiraga gute yabitekereza niyo mpamvu bikunda ni ikosa rikunda kuba ku badamu cyangwa se igitsina gabo kuko buri muntu wese ni ikintu cyamugwirira ukiruka nkuzi ko hari ariho ugiye kubonera ubuzima kandi utari buhabubonere birashaka gutanga inyigisho cyuko buri muntu wese zaba ingo zubatse zaba n'izitarubakwa bazubaka ariko mbere na mbere babanje kumenya ibyo bagiyemo katari imikino sibyo
Mama Vanessa yahemukiye Imana anahemukira n'umugabo we icyabanza cyeme anahemukira n'abana urumva muri we yerekana yuko nta rukunda kunza Imana yerekana ko nta rukunda kunza umugabo we n'urukunda kunza abana narwo yerekana ko nta rwa bafitiye niki gikorega ko satakunza abana nizo wakunda abana ugakunda urugo rwawe ukabasiga None se umwaka amaze niba ari umwaka niba ari ibiri niba ari ingaha amaze ubwo harya ubwo yari yabajyanye kutansubiza se oya bari bari mu Rwanda nize kuba bari mu Rwanda icyo si kimenyetso kigaragaza ko yabasize rero byari byiza yuko byanga bikunda irigonda Imana yari yaramuteze rigaragara cyamuteze yirigonde nyine imwereka yuko hari byiza sanze yo ariko imuhisha yuko hari intambara azaharwanira kandi zikabonana kwihangana rero ababyeyi bakure kwihanganira ingo zabo bashatse mbere urumva kuko nizo bagiyemo nazo nabwo ari shyashya uranyumva bihanganira izo barimo nizo bagiyemo nabwo ari shyashya n'abagabo nabo bihutira gushaka abagore bavuye mu ngo bamenya ko imico bahavanye nubundi tazuba ku rwongo rwo bashatse nabagore nabo abagabo bagiye gushaka imico banenze umugabo wa mbere ntabwo iyo bazasangana uwa kabiri yo izabirenzeho ushobora gukwepa umugabo kubera ko yanywaga agacupa kamwe ubusanzwe ukasanga aranywa burarirwa yose yes ni hahandi bavuga ati ngo wanga ngo go ugugu ni gufa ukazana urimira bungure ako kana ushobora gukwepa wasambanaga n'umugore umwe ugasanga Salomo warongoye abagore igihumbi numwe akaba ari busanga yes reka kwitaho ntarebe none se ko arubabajwe nuko yagucaga inyuma n'umugore umwe gusa ubwo uzihanganira uguca inyuma n'abagore benshi biragoye ngo nuko ngagutunze biragoye rero niyo mpamvu birashaka kugaragaza ko buri wese burya n'umusaraba we ntabwo iteka n'ukwepa ubutayu bw'inuza bwa hariya mu butayu hari Imana igucishije ukavuga ngo ikanani ni amahoro izagende buguterurire uzibwira yuko wuriye indege ubusize ariko uzurirana indege nabwo kivuguterere bukuterekere muri Amerika uzarya ibyo umunsi umwe byo muri Amerika byabushyitsi bakwakire nk'umushyitsi urya ibya kabiri nk'umushyitsi ariko ibya gatatu uzabirya nk'umusango yes ubutayi yabo guterekeyo noneho ubwo bwo ni hahandi baguce kurushya ukavuga ati ndire cyangwa sindire buriya mama Vanessa yarakwiriye kuvuga ati reka nshinyirize byibura ngo mahangahatu kuko aho ayo ngiye kubonera mu Rwanda yararenze ariko kubera ko yasanze atari ibintu byo kwihanganira yagombaga kuza nyine nahagarare rero azahangane noneho n'ishuri rikakaye rigiye kuba hagati yiwe na papa Vanessa kugira ngo ibintu bisubire mu buryo kuko hari ishuri byo kandi ryo nta n'imishinyiko kuko iryo shuri ryo nta miyaga ryamushyiriramo oya andi yo yamushyiremo imiyaga byibura ariko iryo rigomba kubanza kumukakaza kugira ngo byemere niki kintu ushobora kuba wabwira mama Vanessa cyangwa se wasaba mama Vanessa muri aka kanya ace bugufi nyine agenda kwa shinga ivi hasi aterera ivi papa Vanessa umupropose yes amwikubita imbere kuko umugabo aravuga ati giye kukubabara nditayari nakwikundira mugore mwiza ugaruke ahagenda atera ivi rero ave mu mikino kandi nataritera amazi atararenga inkombe azaritera asanga hari abandi bari mutereye kibe kimwe kimwe ubwo byagenda bite usanze mama Vanessa ageze hano mu Rwanda ugasanga na papa Vanessa agiye guhita ashaka undi mugore ni Rayon Sports yatsinzwe na APR subizi se yimwe yatsinze ntawe urabiza akaba aba
ari danje none se uravuze ngo aramutse ngatinze ariko papa Vanessa nubgashize arabivuze yaravuze ngo ari kwitegura ngo gushaka undi mugore ngo azabishyira ku karubanda ngabimenyesha abantu bose erega nta n'icyaha kirimo kuba yakwishakira undi kuko Imana ntabwo ijya yihanganira ubujiji bw'umwe mu bo mwashakanye mu bashakanye niyo mpamvu niba yamuguhaye nk'umuhoza ukamuriza Imana imushakira undi wo kumuhoza Burangiye w'ikintu ntagize mu ruhare ntagize uruhare mu gutuma umugore wanjye wakanta akagenda nuko ngo uwo mugore untaye niwe Imana ibaraho icyahanje nta cyaha mfite kuko nta ruhare nigeze mbigiramo nta rushye nigeze mu kubitasi namubwiye ngo genda ubwo rero kuba Imana ngewe yanshumbusha na bwa bukwe bwanjye ikabubamo ikanarwubaka ku buryo impoza mariri kanyi bageze umubabaro kuri yo n'inshingano zayo ariko kuko nyine bibaye atarashaka nagenda ashinge ivi hasi rero amuterera ivi kuko ubu papa Vanessa nawe ni dolari nyine si ni dolari ubu ni paundi kuko bashatse yavuga ati jyewe ntabwo nanjye usanze narafashe icyemezo kandi ntabwo biri bubuze Imana gusubukura ishuri ihaye mama Vanessa agomba kuvuga ati yo menya cyangwa bikunda kwicuza ntibyabura agomba kwicuza nyine agakakazwa n'imikakaro y'i Kigali hakatuza natwe tukamuvuga bagore bakamuvuga abo yabwirije bakamuvuga abo nyine agomba gutuza na hamwe hamwe bamuvuga ya papa agapira nagakubite hasi nyine natuze tu niyo mpamvu hari yitsimbye atari kugaragara agaragara ate se ubusa ntiyize nta soma afashe mana nimunkubiti iyi mbuto y'ubutumwe twirirwa tuvuga warangiza ukabicyamika gato Imana nayo irakwihimura Ya andu munyarwanda avuga ati awa aya ntabwo umukozi w'Imana mugenzi wawe ntabwo wavuga ngo awa neze umuntu utarashyiremo Imana imiyaga natwe tumushyiriremo imiyaga se Imana ibaguteje irabaguteje nyine riga nawe yarabayiteje buze twakwibagirwa ubutumwa yabwirije imasaka twibagirwa ubwo yabwirije za kimisagara na hehese tubyibagirwe mu ntara twibagirwe se za kakiru za Uganda twibagirwe se ubutumwa yabwirije ubundi dutuza ducaceke awa ugiye gushyira ngo komukoma musosi sinakubwiye yuko ngiye na celebrate ahubwo aya nawe aho ngaho uvuze ijambo ritari ry'abantu b'abakozi b'Imana ngo basi isubireho basi sorry ariko njye ukunzi uzi ko hari imiyaga njya ashyiramo mu bintu iyo neguye mikoro uzi ko mvuga ngo sori ubu sori nayiha papa Vanessa ariko mama Vanessa koma musosi niyihangane ntanje nitanze papa Vanessa we niyihanganye ntabwo uzi ko yateye igitenge mu mugongo agakubita umwana mu mugongo se none tubwiye mama Vanessa ati sorry iyo sorry yaba ari ukumukina kumubyimba tu aho kugira ngo mubwire ngo sorry namubwira ati koma musosi akamenya ko muhaye koma musosi ariko sorry itari ndani nta kimaze none se urabona wenda mama Vanessa kwiyimbabaze nyine kubera ko mu isi bibiliya dutegeka ko nta cyana kimwe kitababarirwa imbabazi arazikwiriye ariko ntibikuraho yuko yakomerekeje agomba kurwana intambara yo komora icyo gikomere yakomerekeje ariko sori iyo y'imbabazi arayikwiriye kandi twese nk'abanyarwanda twiteguye kumubabarira cyane abakirisitu kuko abanyarwanda bo nta kibazo bafitanye ubu ntabwo mwamaze kumubabarira se si wababarira umuntu utagusabye imbabazi niko biri ivuga ubundi ikimenyetso cy'uko twamubabariye ni uko yaje i Kigali tukamwakira Kigali ikamwakira bibiliya ivuga ko ugomba no kubabara n'utaragusabye imbabazi oya kumubabarira byo ni ngombwa tugomba kumubabarira ariko nikoma musosi nyine ekada
Yes. Turimo turagenda tugana ku musozo. Niki kintu wabwira abantu cyangwa se niki kintu watuma wareka ngo abantu bamenye hagati kuri iyi nkuru ya Vanessa kuba yagarutse no mu Rwanda nyuma y'igihe wenda koze ubukwe bwa kabiri. Nubwa kabiri nubwa mbere ubwo ngubwo ariko nyuma y'igihe abanye n'umugabo wa kabiri. Rega bwa bukwe bwa ubwo bukwe utari kubara bwa mbere simbubara kuko nange ntago mbuzi ko bahari ko yari umugore ubana n'umugabo baba barabanye muri systeme ya koco ubwo barakocoranye ariko barabana yari umugore n'umugabo kuko niyo yipresentaga yavugaga ko ari umugore wubatse sibyo ubukwe bwa kabiri rero ubwo simbubara n'umugabo wa kabiri simubara kuko si leta y'igihugu cyacu yamushyingiye si umurenge wo muri uru Rwanda wamushyingiye urumva ni ibintu byakozwe ntibikozwe mu bushimuswe ngo nini yarashi yakoze ubukwe bw'ubushimutano mama Vanessa none yakoze ubukwe bw'ubushimutano yes n'ose ubukwe bw'ubushimutano babumeze gute ubwo ujya gukorera hanze y'igihugu sibyo cyangwa se hanze yitorero ryakureze kuko yo buza kuba atari ubushimutano buba bwarabaye natwe nk'inshuti n'abavandimwe tukabutaha n'abakristo yabwirije tukabutaha ngo nubwo bw'ubushimutano ubukwe bushimutano nyine tuva ari ubwa mbere koka ubwo iyo temu yumvise ariko nanjye ndayizanye n'ubukwe bw'ubushimutano babushimuse ndetse nukuvuga ngo babushimuse papa Vanessa niwe wari warugombaga kubukora warangiza yes baramushimuye rero imana irongeye nawe irongera mushimutiye iramugaruriye ibye yes bivuze ngo papa Vanessa yitegura akora ubukwe yitegure cyane rwose kuko imana imugaruriye agaciro yari yaranyazwe ndetse bura wamugira inama yo gukorana ubukwe na mama Vanessa nyine urabyumva n'urugamba n'ubundi ariko nyine tugomba buriya ari aho tugira tugashinyiriza abishatse kuko n'ubundi imbere yiwe haracyari amahirwe hari amahirwe yuko yababara mama Vanessa bagakomezanya hakabona amahirwe yuko yavuga ati mana rero nge mfite ingingo indengera uyu mugore yarantaye agenda nta kibazo twaye dufitanya nta nabano bana rero ubwo ataye urugo yibwiraga ko yashatse akaba ngarukiye n'ubundi nta mahirwe mfite yuko nahari atazasubirayo simushaka imana rwose yamubohora urumva kuko imana ntiyaguhambiraho umuntu ubonaho defo wabyumvise niba umubonaho defo munengera imana igukura imbere uwo nguwo nubwo ngo papa Vanessa afite amahirwe yo kurambagiza muri sisiteme akaba ati nshingiye kuri uburyo mba mbona mama Vanessa n'uburyo twabanye imbuto muziho izo yanyeretse n'izo mubonaho uyu munsi twakomezanya urugendo tayari kandi niba abona batakomezanya ubwo nibyo nyine mama Vanessa kemera gahebera urwaje koma musosi kaba koma musosi gahunda na sisiteme imana igakomeza ikikorera imirimo yayo ikayikora kuko itengushya imana nayo iragutenguha imana igakomeza ikikorera imirimo yayo yes hanyuma reka tugane ku musozi w'ikiganiro tuhagane rwose ntacyo bitwaye duhe nimero za telefone ngiye nimero yanjye ya telefone ni 0787 768 6161 nitwe Ezechiel Rukundo umukristo ukunda imana n'abantu bayo kandi utajya womora uruguma aruca hejuru niba ari ikibyimba gikande giturika utitaye ku buribwe bw'uri kugikandira niba ari imvune ejo bundi navunitse muri gare n'ubyibuka bamasaga batitaye ku buribwe mfite abandi ho yakakana pio akakanda nkavo nkashinyiriza n'abandi kabisa ubwo rero umuntu nazajya abona nje kumukanda ajye yemera nyine nkikande nkureyo kuko hanyuma yo kumukanda neza mba nizeye kagomba gukira
kandi yakiraga sigara yubahisha imana mu gihe ibyari bimurimo bitubahishaga imana eh abantu rero mujye munyihangana nuko nahamagawe kandi sinteze gutezuka ya hanyuma rero turasoje nakubaza ngo isengesho ugiye gusenga dusoza ni isengesho rimeze gutugiye gusengerana niryo gushima imana yuko imana ikize mu bikorwa ibyo yavuganye na mama Vanessa hanyuma ikanashyira mu bikorwa ibyo yavuganye na papa Vanessa ko byanga bikunda mama Vanessa imana buriya yaramubwiye ati nubwo ugiye ariko zabishyira ku mugaragaro yabimubwiye yumva ntabwo yabimubwiye numva ariko nta kintu na kimwe imana yakora itabanje kuburira intore zayo zitakira ku manywa na ryari na ninjoro eh kuko yaravuze ngo ibyakore mu rwisho nzabishyira hehe ku mugaragaro ariko bibira yavuze ubwo ni ibyo yavuganye na papa Vanessa imubwiye ati humura mama Vanessa uzamusanga namugaruye ku butaka bwa Kigali uziturunara rimwe usanga namugore ku butaka bwa Kigali irabishohoje papa Vanessa na byabishimira imana hanyuma na mama Vanessa nawe ashima imana yuko ibyo yavuze tubutaka bwa Kigali uzabugarukaho abugarutseho anayishimire yuko yamubwiye ati nzahongera ngo uhuze n'urubyaro rwa akaba ahuye narwo hanyuma rero yiteguye no kuyishimira irindi shimwe ry'uko azongera kwicarana n'umugabo we bakaganira nubwo waba umunsi umwe cyangwa ibiri bazaganire hanyuma wenda babuhokane umwe aboho kuko ndabaho kuko ariko baganiriye ya nibyo ngiryo ngiye gusenga ya karebe rero no gusenga imana uwiteka imana ishobora byose turagushimiye kari wowe wateze iyihuse ya mama Vanessa ndetse na papa Vanessa ukabushohoje icyo wavuganye nabo hagati muri bo mu izina rya Yesu ishimwe n'icyubahiro nibibi byawe rero nari ngusabye ngo ukomeze uherekeze umugambi wawe hagati yabo bombi Alleluya. Imbaraga z'umwuka wera n'ubutware bw'Imana bukomeze gutunganya inzira zabo mu izina rya Yesu. Ibyo mbigusabye nizeye kubwo umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Nibyo.